Hano ubutaka ariko buvanze n'iki n'umucanga kandi buvanze n'ifumbire. Sino kuvuga ngo twebwe ikintu tugiye gukora icyambere turabanza turebe ese umurima wacu urareshya. Icyo nicyo cyambere tubanza gukora. Twamara kubona yuko hareshya ku buryo imvura nigwa cyangwa mu gihe cyo kuhira aho turi bubare santimetero 2 nibura kujya munsi. Ibyo mu kujya hasi nibura santimetero 2 twirinda yuko zishobora kuba twazishyira mu butaka bwinshi zikazaherayo santimetero nibura 5 hagati y'umurongo n'undi. Ngo nabyo reka tubikore uze turushyiremo hano dushyireho itaka ubundi dutsindagire then kuhire dushyireho amazi. Igihe nibwo tuzahita tujya hehe gutegura umurima. Ikindi wenda mutigeze mubaza ntabwo mwabajije impamvu uno murima wacu wubakiye. Tugiye kurerera ikintu cya mbere dukora no kugira ute no kuhubaka. Niba twamaze guhitamo ubutaka kandi ubwo butaka bugomba kuba buri hafi n'iki n'amazi kugira ngo bizatworohereze mu gihe cyo kuhira uko dushatse gushyira amazi bizatworohere. Ikindi nyuma tukavuga duti reka twubake kugira ngo tuhatwikire then imirasire y'izuba kuko iramutse igiye igeraho direct ari myinshi byagira ute byaba ikibazo hakuma nazo ubwazo zikumiramo kumera bigatinda cyangwa se ntizinamere. Bakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe. Oh yeah, tuirindire hamwe duhanike amajwi yacu dushimirire Imana yaduhaye Tayali TV. Umuyoboro uhumuriza abihebye. Oh yeah, reka tugire ubumwe tufurizanya amahoro dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana mwese abagize umuryango wa Tayali TV. Bakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguhe mwese abagize umuryango wa Tayali TV. Mwese abagize umuryango wa Tayali TV. Bakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe. Oh yeah, tuirindire hamwe duhanike amajwi yacu dushimirire Imana yaduhaye Tayali TV. Umuyoboro uhumuriza abihebye. Oh yeah, reka tugire ubumwe tufurizanya amahoro dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana yacu byinshi wenda bijyanye n'ikawa turaza kugenda tubibona ko turaza kugira session ziri educative. Turaza kugira na coffee talks twinjiza ideas. Turaza nyine kugira ama session ari informative cyane sibyo. Noneho dushobora kugira rero tuvugiramo byinshi bijyanye na coffee. So ikindi turaza no gusangira ikawa sibyo. Ubundi iyo twakoze gutya na event bityo banshaka ko like niba twe turi muri coffee mba nifuza ko mwabwira n'izindi nshuti zanyu zitaba muri coffee zikaza zikareba like ibyo tubamo ubwiza tubamo cyangwa uburyo twayobye sibyo bakajajinga. So niba hari umushuti ubona waboneka ushobora kumuhamagara turagira session y'umunsi wose akaza kuhagira tugasangira ikawa sibyo. So mushobora kubahamagara abashuti banyu sibyo. Batangiye kwizihizwa muri 2015 batangiye gushyiraho International Coffee Day. Batangiye nyine bakafata n'ubu nicyo kintu dushaka kwizihiza umunsi. So rero biraza kuba ari umunsi uri free na ndetse wenda session tugiye gufata ya mbere iri butwigisha ibijyanye no gutera ikawa
nyuma tukaza kugira presentation ibindi turaba turi free haza kuba hari ibintu bitandukanye abashaka kuganira abashaka kwifotoza abashaka creating wenda games ziri simple kugira ngo tutaza kuba bored sibyo ya bro muhawe ikaze na karibu ibindi kumvikana ya nkuko twari twabivuze cyangwa se nkuko twigiye amazina ni Jean d'Amour ndi umwagronome by'umwihariko mu gihingwa cy'ikawa ya tugiye gusangira rero ubumenyi nkuko mubizi hano kuri Coffee Connect Center kwiga ibintu byinshi bitandukanye mbere na mbere kwikubitira tugira icyo bita introduction to coffee sibyo tukiga green coffee defect tugakomeza roasting tugakomeza sensory tugakomeza brewing method ndetse na barista skills ari nazo abenshi tuba twaje turi gushaka rero tugarutse imbere kuri introduction to coffee twavuze ko mbere na mbere urugemwe tugira dute turarurema twabonye seeds and seed drink ibyo tugiye kubanza tumenye kubitandukanye urubuto ndetse n'urugemwe ibyo tuze kureba ese kugira ngo urugemwe ruboneke ruvuye mu rubuto bituruka hehe bibaho bite biba mu buhe buryo kuko ngo mbere na mbere ugomba kugira ubwirinzi sibyo gihe utekereza yuko uri buze kugira ibyo ukoraho ugomba kwambara udupfukantoki ubwo ni gloves inkweto ndazambaye byari bikwiye ko n'ingofero cyangwa mask nayo nyambara ariko cyangwa nkambara n'amasarubeti ariko nta kibazo ntabwo hari ibintu biri buze kutugwaho cyangwa ibindi bindi rero mbere na mbere tuzi neza ko iyo turi kwiga ikawa ni igihingwa sibyo kandi twabonye ko ni igihingwa ngengabukungu rero no kuvuga ngo mbere na mbere turabanza tukagira icyo bita selection of site tugahitamo ubutaka twebwe tuzagira ute tuzahinga mu ikawa zacu tugahitamo ubutaka buberanye n'igihingwa cyacu rero no kuvuga ngo mbere na mbere nkuko tubizi ikawa tuzihinga ahantu mu butaka burebure ubutaka busese ubutaka butari ibumba butazafata amazi bukayarekura byihuse ubwo ni bwo tujya twita well fertile soil cyangwa se well drained soil ubwo bisobanuye ngo bugomba kuba ari ubutaka buseseka bworoha kandi nanone buvanze n'iki n'ifumbire bukungahaye ku ifumbire hano ubutaka ariko buvanze n'iki n'umucanga kandi buvanze n'ifumbire no kuvuga ngo twebwe ikintu tugiye gukora icya mbere turabanza turebe ese umurima wacu urareshya icyo nicyo cya mbere tubanza gukora twamara kubona yuko hareshya ku buryo imvura nigwa cyangwa mu gihe cyo kuhira uze turushyiremo hano dushyireho itaka ubundi dutsindagire then kuhire dushyireho amazi umurongo kuko ikawa zacu turazitera mu buryo ngo uwo nakita umuyoboro mutoya cyane wirinda kugira muremure kugira ngo ikawa zitazaherayo aho turi bubare santimetero 2 nibura kujya munsi ibyo mu kujya hasi nibura santimetero 2 twirinda yuko zishobora kuba twazishyira mu butaka bwinshi zikazaherayo santimetero nibura 5 hagati y'umurongo n'undi ngo nabyo reka tubikore Yabakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe oh yeah kwitaho niki ngo twebwe tugiye guteramo za seeds zacu nibuke ko twabonye ko tugira seeds ariko tukagira na seedling mu kinyarwanda tugira urubuto tukagira ariko n'urugemwe rero no kuvuga ngo twebwe ikintu turi buze gukora imbuto ni izi dukoresha ikawa ziri parchment ntabwo dukoresha green mu gihe cyo kwinaza iyo turi kwinaza ntabwo dukoresha green dukoresha parchment ubwo ni zino kawa zigifite kino gishishwa rero no kuvuga ngo ikindi kintu turebaho tubanza kumenya inkomoko y'ikawa zacu tukabanza kumenya ese zikawa zari zisaruwe bwa kangahe ariko ibi ngibi umurama tugura hehe muri lab niyo ishinzwe gutegura twese ku ikawa zacu tugira icyo bita center cut iyo tugiye ku miterere y'urubuto rwacu ntango icyo gihe nkareba nkamenya ese uno murongo uraba ureba he cyangwa se ikawa yanjye ndayitera imeze
ngo ngewe ndaza iya mbere nyishyize ahangaha menye ngo naho nshyizemo santimetero 5 shyireho iyindi nongere shyireho iyindi gutya ku murongo zose zikurikiranye. Tuirindire hamwe duhanike amatwi yacu dushimire Imana yaduhaye Tayali TV umuyoboro uhumuriza abihebye. Oh yeah, reka tugire ubumwe tufurizanye amahoro dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana yacu yaratsinze. Oh yeah, kubera iki zireba hejuru no kuvuga ngo mu miterere y'ikawa cyangwa se ku bihingwa muri rusange, ibihingwa dutera ari seeds cyangwa se ari utubuto gutya, iyo uramutse ugiteye ukagitera uno ahangaha hareba hasi, kuvuga ngo aha niho haba horoshye burya ariho umumera uzazamukira. Tujye no kuvuga ngo nuramuka uyiteye irebamo hasi bizagorana kubera ko umumera uzamanuka hasi then ujye wabona kugira ute kurwana no kuzamuka hejuru. Bitewe n'iki impamvu utazaguma ngo ujyemo hasi no kuvuga ngo habaho icyo twita oxygen. Ira oxygen niyo ituma igihingwa cyacu cyumva yuko kigomba kuzamuka, no ngo umumera uzamuka uri kugenda ukurikirana ahantu haturuka ya oxygen. Ya iyo birangiye gutya nkuko mubizi ubutaka bwacu buvanze n'umucanga kandi buvanze n'ifumbire. Ikindi twirinze kubugeza hasi ngo ducukure cyane. Ikintu tugiye gukora tugiye gusubizaho itaka gake kugira ngo hadahita huma n'ubundi nazo zigakomeza mu buryo bwo kuma. Ndabakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe. Oh yeah, ko ahantu hose ntabwo nahateye kandi kuba ntahateye ahandi naho biransaba kuza kugira gute kuhatera haba none cyangwa ikindi gihe. Rero no kuvuga ngo mu buryo bwo kugira ngo uzirinde kuba wazibagirwa aho wari wateye, kuko ntabwo ziri buhite zimera ngo uzahita ubibona. Ikintu ukora no gusiga uhamakinze cyangwa se uhagaragaje mu buryo bwo kugira ngo utazayoberwa aho wari wagejeje. Rero nk'abantu twahisemo kuba twaza kuri Coffee Connect Center, nango mbere na mbere intego no kurema abanyamwuga ku gihingwa cy'ikawa, ariko ukagira gute ukaba umunyamwuga. Kuba waza uhita ujya gukora ikindi kintu ariko utazi inkomoko yabyo, nabyo ni ikindi kibazo gikomeye. Niyo mpamvu twahisemo kuba twakora umurima mutoya kugira ngo uko tubonanye uko byakunze kugira ngo tubonane tujye tugira dute tujye dusangira ubumenyi nk'ubu. Za itariki twagize dute twahumbikiyeho, itariki twatereyeho ikawa zacu. Nyuma ahangaha zizamaramo amezi 3 kugera kuri 4. Icyo gihe imbuto zacu zizaba zimaze kugira santimetero hagati ya 15 na santimetero 20. Icyo gihe zizaba zimaze kuzana nibura amababi 3. Icyo gihe tuzazikuramo, turaza kureba ubundi buryo duteguramo ibindi, ubundi ahasigaye tumenye aho ngaho zijyayo gute. Ubwo ahangaha ni mwirerero rya mbere cyangwa se ni muri nursery ya mbere aho tubanza guhera twinaza kugira ngo tubone iki imbuto. Turaza gutegura ibihoho tumenye ese ibihoho ni ibiki, ese babitegura bate. No sashe urabona ni sashe ariko iciyemo hasi kandi irafatanye hose. Ukuvuga ngo iyi sashe ikintu turi buze gukora urafata itaka turishyiremo, ariko yuko itaka ryacu ryuzura ngo rigera hejuru, kuko nirigera hejuru kwa kundi mu gihe cyo kuhira cyangwa mu gihe cy'imvura zajyagwaho itaka risimbuke rigwe hehe kuri ya mababi, cyangwa se nirigwaho imvura nigwa itaka ryacu rihite rigenda, ubwo birangire n'amazi atagezemo. Ubwo kandi ibyo ngibyo no kuvuga ngo amazi naramuka aguyeho ubutaka bugasimbukira ku mababi y'ikawa, ikibazo tuzazigira ni kimwe, bizaduteza indwara ituruka ku cyo twita uduhumyo. So rero no kuvuga ngo mu gihe ikawa zacu tubona yuko zimaze kuzamuka, ikintu dukora twebwe dufata itaka tukaripakira mu bihoho tukarishyira ahandi hantu. Ikintu tuzakora twebwe tuzafata rwa rugemwe rwacu aho rwari rwarakuriye hariya, ariko twirinda kwangiza imizi. Icyo gihe tuzaba dufite agati gasongoye aka ngaka nibura uze turushyiremo hano
dushyireho itaka ubundi dutsindagire then twuhire dushyireho amazi. Hariya naho ruzamaramo, twibuke ko hano twabonye ko zizamaramo amezi 3 kugera kuri 4. Hano muri no sashe cyangwa muri kino gihoho naho ruzamaramo ayandi mezi hagati ya 5, 6, 7, 6 bitewe naho tuzaba twaragize ute twarakoreye, kuko birashoboka yuko uzaba utarazitayeho icyo gihe zikuba zagira zite zatinda. No kuvuga ngo muri rusange ikawa yacu tuzabona urugemwe hagati y'amezi nibura kuva ku 9 bitewe naho hano buryo hashyuha, kuva ku 9 kugera ku mezi 12. Icyo gihe nibwo tuzahita tujya hehe gutegura umurima. Ikindi wenda mutigeze mubaza, ntabwo mwabajije impamvu uno murima wacu wubakiye. Tugiye kurerera, ikintu cya mbere dukora no kugira ute no kuhubaka. Niba twamaze guhitamo ubutaka, kandi ubwo butaka bugomba kuba buri hafi n'iki n'amazi, kugira ngo bizatworohereze mu gihe cyo kuhira uko dushatse gushyiraho amazi bizatworohere. Ikindi nyuma tukavuga duti reka twubake kugira ngo tuhatwikire, then imirasire y'izuba kuko iramutse igiye igeraho direct ari myinshi byagira ute byaba ikibazo, hakuma nazo ubwazo zikumiramo, kumera bigatinda cyangwa se ntizinamere. Ariko iyo twahatwikiriye gutya nukuvuga ngo tuba turi kugabanya ya mirasire y'izuba. Ikindi turaza gusasira cyangwa se turaza gutwikira hano hejuru aho twamaze gutera, turaza gushyiraho isaso tuhatwikire mu buryo bwo kugira ngo igihe tuzajya dushyiramo amazi cyangwa no mu gihe imvura yaguye hakajyamo amazi, ahantu hacu hazajya hahora hahehereye cyangwa se horoshye, hahore hatose, niko twabivuga mu kinyarwanda kindi. Rero ikawa zacu tujye hehe kuzitera. None se ni ryari twakinaza ikawa ubundi? Hari igihe hari amezi runaka twakinaza cyangwa nshaka? None ukuvuga ngo nk'ubu niba ukeneye ikawa uzatera umwaka utaha iki, ngo muri uku kwezi kwa 10 ndetse no kwa 11 nibwo uri tayari yo kuba wakinaza iki urugemwe rwawe, kuko icyo gihe muri uko kwinaza bizagira mu kwezi kwa 11 na 2 kwa mbere, mu kwa 2 uzishyire mu bihoho, then ukomeze uziteho, bizajya kugera mu kwa 9 mu kwa 10 cyagiye imvura igiye kongera kugwa ufite ingemwe zo kuba wagira ute wajya gutera. Iyo ubona utazazishyira mu bihoho, aho kugira ngo ubure kuzishyira mu bihoho, ahubwo byaba byiza uzifasha ukazishyira mu bihoho, ugakora icyo bita direct, semi direct, ukaziterera rimwe mu bihoho then ukazazikora mu bihoho ahubwo zijyana mu murimo, kuko icyo gihe wiruka ko hano twazihaye santimetero 5, icyo gihe iyo spacing ni ntoya cyane, ntabwo icyo gihe hazabaho competition kuri photosynthesis icyo gihe. Kandi urabona nk'ubu ngubu ano mababi yacu ahantu ari kugera yamaze kurenga muri za santimetero 5, icyo gihe bizabyigana ntabwo zizakura neza. Ariko icyo gihe nuzishyira mu bihoho ahubwo zizakura zose zifite iki gahunda. Yes, zizakura zisanzwe. Ushobora kubizitera mu bihoho tiri uzishyira. Ushobora kuzishyira mu bihoho ukazitaho ziri mu bihoho, ibyo birakunda. Nishe ziva mu gace kamwe kuva mu burengerazuba n'aho turuka ikawa nyinshi, no mu zindi ntara birashoboka ko umuntu atera icyo gihingwa cy'ikawa birashoboka. Tugendeye ku kirere cyacu hano mu Rwanda, mu turere twose ikawa wayitereka hano, wayitereka haba, ariko hari uturere tuzwiho yuko dufite ikawa cyane. Ifumbire reka tujye hariya. Ifumbire nitugera mu murima nibwo turaza kugera ku ifumbire n'ibiti byose tuzabibonera hariya. Ndabakunda cyane muri inshuti nziza, muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe. Oh yeah, tuirindire hamwe duhanike amajwi yacu dushimire Imana yaduhaye Tayari TV, umuyoboro uhumuriza abihebye. Oh yeah, reka tugire ubumwe, tufurizanye amahoro, dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana yacu yarazize. Yuko tumaze kubona ingemwe zacu, cyase nyuma yuko tumaze kubona seedling, ikintu tugiye kureba ni iki. Nubundi tugiye kuri site selection, cyase tugiye guhitamo umurima, tugiye guhitamo aho twebwe twumva dushaka guhinga ikawa zacu. So rero nukuvuga ngo umurima wacu turawufite n'ubundi ufite ubutaka nka bwa bundi twagize dute
twahoze tuvuga tuba dukeneye kugira ngo duhinge ikawa. Tugiye gucukura imyobo mu buhe buryo? Rero no kuvuga ngo iyi ni imyobo y'ikawa tugiye guteramo ikawa. Mbere na mbere ikintu banza kumenya nkuko tuzi neza ko spacing cyangwa se intera ibiri hagati y'igiti n'ikindi aba ari metero 2. Tujyane intera iba hagati y'icyobo n'ikindi cyangwa intera iba hagati y'igiti n'ikindi ni metero. Yes. Mu gihe kandi intera ibiri hagati y'umurongo n'uwundi nabwo n'ubundi aba ari metero 2. Bisobanuye ngo ni hahandi uzasanga twanditse 2 gukuba 2. Icyo gihe azaba ari mu buryo bwa tekinike. Icyo gihe tuzaba tuvuze yuko hagati y'icyobo n'ikindi cyangwa se hagati y'igiti n'ikindi ni metero 2 dushyizemo, no hagati y'umurongo n'uwundi ni metero 2 dushyizemo. Hano twebwe bitewe n'imiterere y'ubutaka bwacu dufite umurongo umwe wonyine, sibyo? Dufite umurongo umwe wonyine. Rero tugiye kureba ese ibyobo tugiye kubicukura mu buhe buryo. Rero kuvuga ngo nk'uko tubizi kandi twabonye ko ibyobo dutera mu ikawa kigomba kuba gifite santimetero 60 gutambika na 60 mu buhagarike ndetse na 60 mu kujyamo hasi. Bisobanuye ko icyo gihe ni 60 gukuba 60 gukuba 60. So reka rero turebe duti ese ibyobo byacu koko tubituma dute. Ukuvuga ngo iyo tuvuze 60 ya mbere ni iyi ngiyi. Izindi 60 ariko zabaye 70 bitewe n'imiterere yaho. Rero ikindi kintu turebaho izindi 60 no kujyamo hasi. Naho zirimo ariko urabona twashyizemo iki ifumbire. So no kuvuga ngo iyo tumaze gucukura imyobo ireshya gutyo ikintu dukurikizaho no kugira gute no gushyiramo ifumbire. Mbere na mbere tugomba kuba dufite ifumbire nziza kandi iboze neza. Nkuko ifumbire yacu muyibona iraboze imeze neza cyane. Kuvuga ngo iri taka riri hano iyo turi gucukura icyobo dufata rya taka ryo hejuru. Iryo twakuyemo imbere turishyira ukwaryo. Then tukaza gufata iryo dukuyemo hasi akaba ari ryo tujyana ahandi hantu. Rero kuvuga ngo iri taka ni ryo ryari riri hejuru. Kuvuga ngo ibi arabajije ati kubera iki dufata iryo taka ryo hejuru akaba ari ryo dusubizamo kandi tukarishyiramo mbere yuko dushyiramo urugero. No kuvuga ngo ikintu tuba tugiye gukora urumva ngo ubone uko uvanga itaka n'iki n'ifumbire. Ikindi cya kabiri ntabwo wafata impamvu dufata iryo hejuru akaba ari ryo dusubizamo. Uko abantu duhinga ifumbire tuyishyira hejuru. Ngo bwa butaka bwo hasi ntabwo baba bufite iki ifumbire ihagije. Rero no kuvuga ngo turamutse tujugunye ubutaka bwo hejuru tugafata ubutaka bwo hasi kuba dufasha ubutaka budakize ku ifumbire cyangwa budakize ku ntungagihingwa akaba aribwo tujya gushyira mu iki ifumbire yindi. Rero no kuvuga ngo dufata ya fumbire n'ubundi bwa bundi bufite ifumbire akaba aribwo tugaruramo. Tugiye kubuvanga. Iyo ari ibintu bizamara utagiye guhita utera ako kanya ufata icyo twita urumambo cyangwa se igiti nka twa tundi twashinze hariya ukaza ukagashingamo hagati na hagati ni iyi. Hano twebwe niba twacukuye iki cyobo gutya twagicukuye ariko mwibuke ko twabonye yuko intera iri hagati y'igiti n'ikindi ari metero 2. So no kuvuga ngo ntabwo metero 2 turaza kuzipima duturutse hano ahubwo turaza kuzipima duturutsemo handi hagati na hagati kuko n'igiti cyacu turaza kuba gituje. Ni nayo mpamvu nyirizina mu gutera turaza gutera hehe mo hagati na hagati. So rero no kuvuga ngo ikintu turakora turacukura hagati iri mu gihoho turakanda gutya mu buryo bwo kugira ngo tutangiza ikirere. Turaza gukanda uku nguku, sibyo? Twese turi kujyana para gukanda uku nguku tuzamuremo iki ngiki gutya. Mu kukizamuramo igihoho turagifata tugishyire ku ruhande twirinde kubinyanyagiza ahubwo noneho twebwe dusigarane ikawa yacu ku nguku. Tuyishyiremo then tugarureho rya taka ryacu ubundi dutsindagireho. Tukaba duteye iki ikawa. No kuvuga ngo ikintu tugiye gukora uvuge ko aha ngaha dupimye impande bakore tuka hehe uri hafi yamfatiraho kugera ku kindi giti. Urabona ko nibura dufite za metero 2 mwahangaha.
Abagize umuryango wa Tayari TV ndabakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe oh yeah turirimbire hamwe duhanike amajwi yacu dushimire Imana yaduhaye Tayari TV umuyoboro uhumuriza abihebye oh yeah reka tugire ubumwe tufurizanye amahoro dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana yacu yaratsinze oh yeah ibyo tutabyujujemo itaka ntabwo biba ari byiza kuko niba uzuzamo itaka hazabaho isuri hazabaho kuba habaho isuri nko mu gihe imvura yaguye icyo gihe isuri ni imvura nigwa amazi akaba menshi isuri izahita itwara iki yabwo abenshi hari abari babajije ngo isuri ni iki isuri ni cya gihe imvura yaguye amazi akaba menshi noneho amazi akaza agatembana cyangwa se agatwara ibintu akabikura mu mwanya byari birimo akabijyana ahandi hantu so icyo gihe ukuvuga ngo nka kwa kundi ubona iyo tumenya amazi ahantu hari imyanda runaka ubona yuko amazi ahita agira ate ayitwara so rero ukuvuga ngo icyo gihe iyo amazi abaye menshi imvura iguye tudasize umwanya amazi ashobora kuba yahagararamo icyo gihe amazi ahita atwara ya fumbire yacu na rwa rubuto rwacu rukaba rwagenderamo niyo mpamvu mubona tuba twabigenje uku nguku ikindi kandi nanone murabona ko tuba twabashije kuba twakora akantu k'agasozi ku mpande tukahasiga ahandi hantu bisobanuye ngo impamvu tubigenza gutya tuba tugira ngo n'ubundi ya mvura nigwa amazi ntazahita aza ngo arekeho kuko naramuka aretseho gihe utwo duhumyo dutere indwara zo mu mizi kubera y'amazi rero icyo gihe urubuto rwacu ruzangirika iyo niyo mpamvu mubona ikawa zacu tuzitera gutya ese ko mutigeze mubaza ubwoko bw'ikawa twebwe twateye ariko mu Rwanda dukunda gutera arabika zose turazigira rero niyo mpamvu ikintu cya mbere uba ugomba kumenya wowe nk'umuhinzi cyangwa se nk'umuntu ugiye guhinga ikawa bya kinyamwuga ugomba kubanza kumenya ese ubwoko bw'ikawa agiye guhinga ni ubuhe ese bujyanye n'ikirere ndimo ukabanza ukamenya ngo okay ahantu ndi hafite wenda altitude ingano ukamenya niba wenda hano turi ari ku butumburuke bw'ibihumbi 2 cyangwa bw'1900 icyo gihe ukabanza ukamenya ngo ese haba temperature yaho ubushyuhe bwaho bungana buti icyo gihe ukajya wamenya ngo okay ngiye guhinga ubwoko so rero nukuvuga ngo izi kawa twahinze tuyita ni arabica iyo ni species ya arabica tukagira no variety ya rab C50 ubwo ni rab C15 iyo rab niyo twahinze tugiye kuyitegereza mu gihe kingana nibura ubwo mwebwe muzajya mudusura reka tubigira amatsiko sibyo tubigira amatsiko uyu munsi mpuzamahanga wahariwe ikawa rero nukuvuga ngo reka turebe tuti ese umwaka utaha ku munsi nk'uyu nguyu ikawa zacu zizaba zimeze zite iyo giteye ni icyanjye sibyo iki ni igiti cyanjye iki ni igiti cy'abanyeshuri bose bitabiriye umunsi mukuru w'ikawa so ubwo reka tuvuge ngo njyewe igiti nzacyitaho namwe mwite ku giti cyanyu mwese ni karibu ubutaha babahamagara muhawe ikaze mujye muza dukomeze gusangira ubumenyi naho ubutaha ndabakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe oh yeah turirimbire hamwe duhanike amajwi yacu dushimire Imana yaduhaye Tayari TV umuyoboro uhumuriza abihebye oh yeah reka tugire ubumwe tufurizanye amahoro dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana yacu yaratsinze oh yeah
reka tugire ubumwe tufurizanye amahoro dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana yacu yaratsinze. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Mwese abagize umuryango wa Tayali TV ndabakunda cyane muri inshuti nziza muri bamutatse nguha imigisha kuri mwe. Oh yeah. Turirimbire hamwe duhanike amajwi yacu dushimirire Imana yaduhaye Tayali TV. Umuyoboro uhumuriza abihebye. Oh yeah. Reka tugire ubumwe tufurizanye amahoro dushigikirane dusengere hamwe kuko Imana yacu yaratsinze. Oh yeah. Murakoze cyane. Nibyo nkuko mubibona no mu birango nambaye Coffee Connect Center cyangwa se Triple C. Yes. Bakurikiye Tayali TV cyangwa se abakunzi ba Tayali TV muri rusange, iyi ni Coffee Connect Center nkuko mubibona mbyambaye. Ndi umwe mu barimu bahakora, nkaba n'umwagronome. So nigisha ibijyanye n'ikawa muri rusange, nigisha theory cyangwa se icyiciro cya mbere kijyanye no gukurikirana ikawa yaba mu murima, duhera kuri plantation mu murima, uburyo dutegura urugemwe, tugakomeza processing mu nganda, tugakomeza green coffee, tukiga sensory, tukiga roasting, byose uruhererekane rw'ikawa, ibyo twita coffee value chain muri rusange. Ariko no kuvuga ngo icyo ni icyiciro cya mbere kiba kindeba, nzigisha mu buryo buri theory cyangwa se mu buryo bw'amagambo, ariko tukagira n'ikindi cyiciro cya kabiri kijyanye n'icyiciro cya pratique, ubwo tugira ibyiciro bibiri. Ukurikije imirima ubuso bugenda bwiyongera umunsi ku wundi, kandi ikindi gishimishije bigenda biva mu bantu bakuze cyangwa se mu bashaje bikamanuka bikaza mu cyiciro cy'abatoya. Nkanjye uko mubona ndacyari mutoya, ndi umuhinzi w'ikawa kandi nkashishikariza n'urubyiruko guhinga ikawa. Ibyo ni bimwe mu bintu byamfashije kuba naza gufatanya n'urubyiruko bagenzi banjye, turabafasha. Ariko ikintu cya mbere gishimishije nuko biri kuva mu cyiciro cyo mu bakuze bikaza mu cyiciro cy'abatoya, kandi akaba ari nako n'ubuso bwiyongera. Nk'ubu mbere usanga ko umuturage cyangwa se umuhinzi yabaga afite ibiti hagati y'150 n'ibiti 300, ariko kuri ubu ngubu uraza ugasanga njyewe nk'urubyiruko nkiri mutoya nabikoze nk'umunyamwuga, nabikoze nka business, aho ushobora gusanga afite ibiti biri hejuru y'1000 kuzamura. Urumva ko biri kugenda biva ahantu habi bizamuka bijya ahandi hantu heza. Ubundi ikawa yaje mu Rwanda izanywe n'Abagermany mu gihe cy'abakoloni. Baraza bayihinga ahantu bwa mbere bayihinze naho biti Mibirizi, ubu aka kanya ni mu karere ka Rusizi. Aho niho bahereye, ngira ngo nitugera cyangwa se uko dukomeza kwiga tugira niyo twita variety ya Mibirizi. Iyo ngiyo naho ngaho yaturutse, aho niho byatangiriye. No kuvuga ngo icyo gihe nibwo abaturage basangaga umuhinzi ufite ikawa yabaga ari kubarerwa hagati y'ibiti 150 n'ibiti 300. Ubwo ikawa muri rusange ni igihingwa ngengabukungu. Abantu bahinga bakagitunganya mu buryo bwa processing, ubwo natwe nibyo twigisha. Amahirwe nuko ngena nabibayemo igihe kirekire, imyaka iri kurenga 4 mbibamo. Ibyo rero turabyigisha tukabikorana no kuvuga ngo ikawa nkuko ari igihingwa ngengabukungu, ni igihingwa cyitabwaho kigatunganywa kandi kikaba export, kikaba cyakorezwa hanze. Ariko si ibyo ngibyo, twebwe nka hano muri Coffee Connect Center ikintu twigisha ntabwo twigisha kuyitunganya no kuyohereza hanze gutyo gusa birangira. Ahubwo twebwe twiga kuyihinga, kuyitunganya, ndetse ahubwo tukiga no kuyitegura. Icyo twita ubwo no kuva ni from plant to cup. So urumva ko ni ibintu byiza cyane. Tugira nkuko twabivuze hano muri Coffee Connect Center, tugira ubundi amasomo twabara yuko ari 5. Amasomo 5 tugira introduction to coffee, ubwo ni
aho twiga ikawa tugasobanukirwa ibyo ari byo ndetse naho yaturutse, tugakomeza tukiga green coffee defect aho twigamo amadefa ashobora kuba yakangiriza ikinyobwa cyacu cyangwa yatuma ikinyobwa cyacu kida testinga neza mu gikombe. Tukagira roasting skills, ubwo n'ubumenyi bujyanye no gukaranga ikawa kuko ikawa tuziconsuminga twazikaranze. Ubwo iyo tumaze kuzikaranga tugira kuzigrindinga cyangwa se kuzisya. Nyuma yabyo tugira brewing method cyangwa se brewing skills aho twiga gukora ikawa dukoresheje metode zitandukanye uburyo nawe ushobora kuba wazitunganya mu rugo. Tukagira icyo twita sensory cyangwa se cupping aho twiga gusogongera ikawa kugira ngo tumenye ko nk'abantu twize ikawa tuzi biba biri mu ikawa. Icyo gihe tuba tugomba kumenya ese kugira ngo tumenye niba ikawa yacu yujuje bya bindi tuyikeneyemo, ese turabyumva dute? Nta bundi buryo rero uretse kuba twayisogongera tukumva ibirimo. Nyuma yabyo tugira icyo twita barista skills. Abantu benshi banaza hano muri Coffee Connect Center bumva ko baje kwiga barista, ariko barista ntabwo ariyo twigisha twebwe yonyine, kuko ubwo barista wabubaye nk'ugiye gukaranga ibintu utazi aho byaturutse, uburyo byahinzwe, ese byatunganyijwe gute, byateguye gute. Icyo gihe barista nawe nuko twebwe twayigereranya. Yes, urumva ni ibintu byiza abantu, buri muntu wese wumva akeneye kumenya ikawa twamuha ikaze na karibu muri Coffee Connect Center. Programme yacu kwakira abantu buri byumweru bitandatu. Buri byumweru bitandatu, ubwo intake ya mbere birangiye, ariko buri kwezi twabara ko dutangira kuko hari ababa barangije theory pratique, abandi nabo bagahita batangira theory, then bakarangiza theory bahita bajya muri pratique. Nibyo ngibyo nuko programme yacu. Igoteri TV murakoze cyane kandi turabakunda, twishimiye kuzongera guhura namwe ubutaha. Murakoze cyane. Mwese abagize umuryango wa Tayari TV.